ariko si ubujura azabona umugabo umushobora none se gushoboka ni iki muri rusange umuntu witwa Darina niwe wambwiye ariko kubera icyo umugabo agomba kubishobora none se sibyo niba humility ari ukugira ngo mbe nsina ngufi niba humility ari ukugira ngo umuntu anyobora uko ashaka niba humility ari ukugira ngo natange ibitekerezo byanjye niba guca bugufi ari ukugira ngo umuntu runaka nshyire mu nzira ye biragoye ko ibyo nzabikora so humility is not to be ntabwo nibyo sisabe kubiseka nekereje kuri fiance wawe biragoye ko ibyo bintu ugiye nzabikora biragoye nibwiye ko n'undi mwana wese w'umukobwa abakobwa bagomba kumenya kuki umugabo adataha kare ariko urugo ko ari urwacu kuki hari amasaha runaka hari ngo byasetirwa no Jolly iyo utekereje yuko iwanyu bazahazana inka bagukwa ubundi saduri kigerageza nawe ubitekereza iki nta nubwo ariko mbibona kuko izo nzozi ntabwo nzifite ariko izihe nzozi udafite aho wawujijije inzozi zo kuvuga ngo umuntu azaze mu rugo atanga inka ntabwo nibona wenda ntabwo ari izo nzozi zanjye ariko nanone ndi umuntu wemerera muri destiny niba destiny yanjye ari ugushaka koko ibyo bizaba so far ntabwo siko mbitekereza inzozi zawe ntabwo ari ugushinga urugo rega getting married is not the ultimate goal of every woman ntabwo ariyo siyo ntego cyangwa se siyo success nyamukuru ariko bazagukwa simbizi kuko ntabwo biragera ubundi kubera icyo uriya mukobwa wamubwiye ko ari mwiza pe wowe se wabonye atari mwiza ibikorwa imyumvire iciriritse abantu bafite iyo twarekaga amashyari tukareka amatiku tugafata uwo mwanya dukora turwanya abandi bantu tukawinvestinga mu kwiyubaka twatera imbere ku giti cyacu kuruta uko ujya uramuvuga nyamara Jolly ntabwo uyu munsi buke ejo ari ahandi buceze ndi ahandi nera intambwe so urumva se biragoye ko wazahangana nanjye ngo bikunde kuko urahangana nanjye mu rwego rw'amagambo njyewe ndimo nditeza imbere ndakora ibikorwa byanjye ndimo ndashakisha imibereho urumva se tuzahurira he uzakomeza unuke ngusiga rero ibintu byo kuvuga ngo papa wa Divine Muheto